mo enda waduheraga ubu ngubu ubu wongeye hangara eh ni meshalo ubu ngubu no kuvuga ngo kituri niba nagoyaga 515 urumva byibura wenda nka nuko akora nka tubiro kamereza 30 wenda akabagira mu cyo akomarira kuko umaye 515 yamarira ubu ngubu ngo nyine utazi intambara ya Ukraine nyine anigeze niwe muntu ubugomba gufatirana sufata sasa ubwo ikibazo mpita nibaza ubundi umucuruzi w'ibirayi abihenda kubera ko nyine yaranguye na babiha abirango babimuhenze mwebwe imari zanyu ntimurangura natwe tuba twataye emerge bebe Hallo, abagabo batugana cyambere turabakunda turabifuriza n'ibintu byiza cyane n'akazi keza ariko namwe mumenye ngo ibiciro byaruriye mutugane muzi ngo harahiye koko muze mufite ku mafaranga agaragara yewe we ababa bakaniru bakwiye mujye muza munsange ndi hano ba bebe cyakoze arije mu mpinja ntimuhari turahari rwose kandi twiteguye kubakorera show Yes, reka ngusuze cyane ukurikiye 5 Guys TV meze bitewe n'umusore wanyu Junior ubuzingo ndi herero ubu ngubu nda ahantu bita mu isi ya 9 mu Njamena aho natembereye nagiye gushaka amakuru y'ubwenge mu kagashize abantu mwese mwabibonye itangazo igihe ba postinze bavuga ngo ibiciro mu bantu bakora umwuga wo kwicuruza cyangwa se w'uburaya ngo ngo ni hatari kubera intambara yo muri Ukraine so ubwo rero misasimbukira mu Njamena kugira ngo njye kureba ubwo ntibababeshyera bazamuye kubiciro hari umuntu umwe duhagararanye hano uyu mwana w'umukobwa muri kureba ugiye kutubwira ukuntu byifashe ubundi witwa nde ukora iki nitwa Alicia nkaba nkora umwuga nyine umwuga w'iki Uburaye. Sasa barimo baravuga ko ngo ibiciro mwabizamuye mwabimanitse hejuru iriya ngo kubera intambara yo muri Ukraine nabyo barabirashe. Cyane rwose. Nabyo baramaze kubirasa. Cyane rwose kubera yuko nawe urabyumva n'iki n'iki urabona nyine ibiciro byarazamutse ahantu hose ibirayi birahenze ibishyimbo birahenze so ubwo urumva nawe urabyumva nyine muri makeya ukuntu gahunda ziba zimeze ibiciro tugomba kubizamura. Mwarabizamuye. Cyane none se ibirayi n'ibishyimbo n'iki n'iki bihuriye he n'ibyo bindi mwese umuntu aguhaye igihumbi wajyayishike ubu ngubu se igihumbi ubu ngubu ubwo ni makeya kabisa ni ukuvuga ngo ubu ngubu nawe mwahise muvuga muti noneho ubwo ibiciro bizamutse by'ibyo kurya natwe abagabo barajya baduha menshi cyane rwose cyane bitanatinze aho gutanabitindaho rwose ni ibintu binafatika kandi binaboneka binagaragara n'aha hanze rega ubu ngubu umugabo wagusuye wenda mu mezi nk'atatu angahe ashize ubu ngubu agarutse yasanga igiciro kizamuye cyane bikomeye cyane ubu ku giciro wabaheragaho cyangwa reka nayo nishyiremo wenda waduheragaho ubu ngubu ubu wongeye hangara ni meshalo ubu ngubu ni ukuvuga ngo kituri niba nagoyaga 515 urumva byibura wenda nka nuko akora nka tubiro kamereza 30 wenda akabagira mu cyo akomarira kuko umaye 515 yamarira ubu ngubu ubu ngubu ituri imwe ishi urumva abantu baraza kugira ngo ibintu by'amaturo ndabizi ituri imwe iyo nyine ubu ni kenze mbi cyane rwose 515 cyane umuntu uje kukureba aje gushaka nk'amaturo nk'atatu Mirongo ine na bitanu ariko naramugabanyiriza wakiriwe ariko nubita mu gutikora ko uguze amaturu menshi ndakuvanira cyane rwose ukamugabanyiriza nyine ukamara na nka 5 cyangwa 40 akitabye amaturu angahe atatu cyane akameze fresh cyane rwose sasa intambara yo muri Ukraine nge ndibaza ahantu ihurira na bino bintu byanyu muba muri mu mukora ukuvuga ngo abantu bagiye bazamura ibiciro benshi wenda tube nk'umucuruzi ibirayi abacuruzi ibirayi nyine bizwi ko ni umucuruzi w'ibirayi ucuruza amakara nuko mwebwe umugabanyi ko utanazwe utanemewe muzamura ibiciro muti urazwe kubera yuko impamvu uzwi cyane ni ukubera ko n'abagabo namwe mutuzi ubwo rero kandi uranadutunze cya mbere cyo twebwe tuba tugomba kumenya ni amafaranga tuba tugomba gufata kandi tukamenya na serivisi tugomba guhereza abakiriya bazadusanga ubwo ni mpamvu serivisi nziza ugomba nayo kuzungana so fata se nani ubwo njye wanambwiye amazina yawe witwa gute nitwa Alicia izina ritwika Alicia ubu ngubu nta kibazo mufite ko muri buze kubura abakiriya kubera ko ni ukuvuga ngo ubundi ibintu byahenze urumva n'abakiriya baratangira bakabura
umuntu udafite 15,000 agatangira bati none Alicia ntakiriri ari mu marire kandi yaguhaga 5 ntagomba ko mwibaze kugira ingorane z'abakiriya bake ya nyinshi cyane nyine ziraboneka ariko uragerageza nyine uragerageza urumva nago nawe nanone wabishyira hejuru cyane ngo kabye ariko nanone bitavuze ngo wa undi n'umwe musanganwe aje n'undi uramwakira ariko we cyane ubuze ngo umukiriya mushasha niwe ugiye kuzamura aho ngo nyine utazi intambara ya Ukraine nyine anigeze niwe muntu ubugomba gufatira na sufata sasa ubikibazo mpita nibaza ubundi umucuruzi w'ibirayi abihenda kubera ko nyine yaranguye nababiha abirangura bimuhenze mwebwe imari zanyu ntimurangura natwe tuba twataye energie bebe mamwashyizemo agateke cyane cyane iyo ugiye gukora uwo mwuga ntagari ukuvuga ngo ubikore mpaka kugeza upfuye no so bisobanuye ngo nimba ubikoze uvuga ati anytime nshobora kubivamo cyane anytime nkajya mu bindi urikumva cyane cyane ko bashyizeho n'amakoperative ubungubu aya hari benshi banasora hari benshi banasora njye nawe nyuma yuko hari benshi banasora mbese ubwo abasora ngahe nko ku kwezi wenda biterwa n'abakiriya yabo biterwa n'abaga biterwa n'abakiriya babonye shaka no kubona umwe cyangwa babiri cyangwa batatu ukabasorera none sasa ubugiye mbafite impuhwe ko muri buze kubura abakiriya kubera ko mwabihenze kuko nk'ano munjame na hano turi ubusanga umuntu ukorera amafaranga menshi ku munsi wenda akora nk'5,000 sibyo ubwo ni amenshi sasa uwo muntu kugira ngo aze kukureba bizamusaba gukora icyumweru cyose uwo muntu ukora icyumweru cyose si ubwo ngubwo yasha nawe ntukazajya ushoshira urumva akeneye amaturu wenda nk'abiri sibyo kandi abiri turimo tubasanga ari 100,000 kuko mwakize kuri cyenzi ituru imwe sibyo bivuze ngo umuntu ni umuyede kandi yajyaga aza kukureba azanye 5 hagashya ubwo umuntu araza kubigenza yihangane nyine ubwo cyangwa agenda afasha abo muri Ukraine nabo bagabanya ibiciro natwe tugabanya ibiciro ntabwo ari twe twabyishyiriyeho by the way ni intambara muri Ukraine niyo ituma ibintu biri guhenda none se nimba ndi gufata icyo 1,000,000 nkagihasha ntibivemo urumva njye uzanzana 1,000,000 kikamarira iki nta kintu cyamarira nta kintu ntabwo byashoboka rwose ugomba kuzana amafaranga afitutse kandi afashe you know none se mu kuzamura ibice mwese mwabibwiranye cyangwa wowe nanagera nkagenda nkasanga na bibiri aremera ego komane nago wabimubwira kubera yuko yahita kwicira isoko hari ugushaka kubimubwira akahita avuga atewe njyewe nasenye isu yami Niko cyane wewe sakamarisha iki ko ibintu bihenze yashaka kaguramo n'ibijumba bitwaye iki akiyeranje akiyeranje ngaho umbwira nk'ikintu usaba leta ndetse n'abanyarwanda noneho n'abagabo babagana reka duhere ku bagabo babagana abagabo baza babagana urababwira iki ubwira ureba rwose ewe we halo halo abagabo batugana cyambere turabakunda turabifuriza n'ibintu byiza cyane n'akazi keza ariko namwe mumenye ngo ibiciro byaruriye mutugane muzi ngo harahiye koko muze mufite ku mafaranga agaragara apana kuza kuvuga ngo mfite 1,000,000 ndashira madame 1,000,000 oya yazane mbere yo kujya kwizigama none nanye ukore serivisi yawe ushaka none se madame waburare Madame azamuzigamira ku ruhande rwo ntabwo ibyo babindeba njyewe Uwaga umuririmba yakoreye bibiri akabyumva gukeneye arabizana byose bi wowe nta n'ijana saguye ku ruhande abana be ntibikureba oya abana abana ajya bazigamira ku ruhande rundi rusanzwe abashire mbere y'ukazi ariko nanone ntiyibagirwe ko nanjye nyakeneye sasa turimo tunagana no ku musozo twamaze kumva ko abagabo ubahaye message mujye muza ikofi imeze neza ibyimbye ibyimbye kabisa nta mikino amafaranga ushobora guhahisha ukaba wakwishyura n'inzu cyane rwose tujye no ku butumwa ushobora guha leta cyangwa se abayobozi kubera ko namwe muri abantu nubwo mukora umwuga wenda tuvuga ngo niwemewe n'iki n'iki gira ikintu ubwira leta ya kintu navuga cya mbere wenda sinavuga nk'ikira wenda ikintu navuga muri rusange nkatwe twebwe dukora nk'uno mwuga bajya badushakira wenda nka koperative koperative y'indaya oya uyu mwuga gukora ibintu by'umwuga umuntu agakora nk'umwuga uri kuvuga ku buryo mwahindura nk'umuntu yahindura ubuzima akabasha kuba yakora nk'umwuga akaba yagira ikindi kintu ageraho cyangwa yakigezaho runaka cyane cyane wenda nk'abakorera muri za koperative hirya no hino bahari bakareba ukuntu nabo bajya babagenza nabo bakabunganiramo so ubwo tukareba natwe ukuntu twakiteza imbere nyine tukava muri aka kazi nyine n'abakiriya bari kuguha
ubona ah cyane rwose ha hi ya ubwo uri kune umva nyine ubwo nyine indi message numvaga natanga cyane cyane no kubantu nk'abantu bakora akazi nka kanje ndumva twajya nko muri nko mu bintu by'ubukangurambaga cyane tukitabira ibintu byo kujya mu masosiyete no kujya mu bintu bya duhesha agaciro tukava mu myuga nkingi ariko cyane cyane nanone babandi bakinjiramo tukaba twabagira inama nayo yo kuba batakomeza iyo myuga so umwuga ntago wemera ko ari mwiza ari mwiza cyane ariko nanone uradutunze ubahakashi mu kamera cyane rwose itugira inama nanone bya bigabo urumva by'imyaka myinshi byifata bikajya mutwana duto twudukobwa kandi mwebwe muhari mu bitegereje yawe we aba baba bakanira bakwiye mujye muza mu nsange ndi hano ba bebe cyakoze arajya mu mpinja nti muhari turahari rwose kandi twiteguye kubakorera show kabazo kanyuma ubu ni saa 12:33 ubu wenda nko guhera mu gitondo kubera ko wenda nibiciro mwabizamuye umaze kubona abakiriya bangahe se bagiye bakwishyura gute uyu munsi cha umva ibintu byarakaze mwana sugora bagokomana cyakora wenda wenda ni nka batanu da ni nka batanu bagiye bishyura neza ku giciro mwashyizeho oya nagare giciro twashyizeho arije baza bagashiraho make ya nyine cyangwa se bakagoreza nada ko ari ko kubera ko urebukabona na kone nyene ukavuga ati reka mbikore eh okay reka Alice yatugushimire cyane ku mwanya wa ruduhaye ibyo biciro byanyu mbifurije amahirwe n'imigisha kuza kubona abakiriye allo sawa sawa gonga